Oh. Ndi kurushaho kumukunda cyane, yeah. Yafashe ubwonko. Rubanda bari barambwiye ko nzayeramo, nyamara gukunda si ibyanjye, ntibijya bimpa agahenge. Ndananiwe, si ibyanjye, mbona ko bandusha ubwenge. Fina we, fina we, ukuntu wari mwiza utarananira. Ferare, ferare, wabonye izindi size ngo uranyihorera. Ya maboy, ya maboy, yandi bolingo, bumuntu ni Bumuntu Empire. Murabizi, muri abakunzi banjye, cyangwa se hari n'abandi bari buze kuba ari abakunzi banjye mu kanya gatoya nyuma yo kumva kino kiganiro. Inshuti zanjye rero, bavandimwe, ndi hano kugira ngo tuganire ku musitari wacu Yampano. Nta kindi tugiye kumuganiraho, ngenda umufana we urenze. Icyo ngiye kuganiraho ni nko gusaba abafana biwe, abazi Yampano nk'umurasa, abo Yampano yahaye hit, aba bakoresha indirimbo ze mu gutereta, bagize gute, nimuze Yampano wacu tugire ute? Ntitumutererane, tumushyigikire mu buryo bw'isengesho. Twese turi abanyabyaha, muvandimwe, murabizi, turi abanyabyaha. Ibyabaye kuri Yampano, ndakeka ko abenshi muri twe mubikora, nuko wenda mugira amahirwe amavideo ntafatwe, ntashyirwe hanze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gusa murabizi ko twese turi abanyabyaha, cyane cyane ku rubyiruko. Kuri iriya ngingo mwese ntawatera undi ibuye wa brothers. Icyo ngiye kubasaba rero ni gute? Yampano ari mu mazi abiri. Muzi ibyamubayeho, amaze iminsi atrendinga ama status, WhatsApp ni Yampano, ati niki niki, Yampano niki niki. Gusa abavandimwe, ntimuze kwirengagiza ko Yampano ari umuntu wabahaye hit. Yampano, icyo nagusaba muvandimwe, umukunzi wa Yampano, umufana wa Yampano, witererana Yampano mu buryo bw'isengesho. Ahantu agiye twese turahumva, ashobora kuvayo cyangwa se ntaveyo wenda bitewe n'uburyo araza kuba yisobanuye. Mu gihe akirimo hariya, akiri kugenda ashinjwa ibyaha bitandukanye, wimutererana. Ryama, niba uri nigga, ryama uvuze uti: "Data, babari uriya murara wacu agaruke muri industry, babari uriya murara wacu ntahere mu gihome kabisa, babari uriya murara wacu ibyo yisobanura bifate." Icyo kintu cyonyine naza kugusaba, niba uri umukunzi wa Yampano, wa Yagwani, wa boy wa uwo rizagwira rero, muvandimwe, wigenda wimutererana. Status zawe nibyo zikore, ariko unasengera Yampano. Twese bitubaho, biriya biboro bitubaho, murabizi, bitubaho, ariko ntuze kuba ibyagwiririye Yampano, ntuze kubigira ibyishimo byawe. Niba warigeze umufana, umusengere mu mutima, niba utabyerura ariko umusengere. Nabonye abatinganyi basaze, ba Jihadi basaze, bari kutrendinga, inkuru ni inkuru. Siwo Jihadi, siwo worose abona Yampano bamuta muri yombi, sinzi icyo yari amurwaye, genda kivugishwa n'ibijihadi by'ibitinganyi barakimaze. Jihad, kuki wumva ko Yampano ariyo nkuru yawe? Wari wabuze icyo watrendingisha ngo Yampano, ngo Yampano, kivugishwa nk'igikobwa ko kireba? Jihad rero, uko bimeze, numvishe wishimye, ba Gasuku bishimye, inkuru ni inkuru. Gusa mufana wa Yampano, wimutererana, fasha Yampano uburyo bw'isengesho. Ryamuvuze uti: "Yampano ni umunyabyaha." Ryamuvuze uti: "Twese turi abanyabyaha, data, ariko ni wowe uzadukira urubanza. Nta mpamvu y'uko abahanganye nawe baba ari bo bagucira urubanza." Niba uri umufana wa Yampano rero, ugenda udakoze agasubscribe hano haboro, akaza n'agacomment, cyangwa se wanakora na share ukakohereza undi mufana wa Yampano. Gusa icyo nabasaba, dushyigikire Yampano, dushyigikire Yampano mu buryo bw'iki? Mu buryo bw'isengesho. Icyaha cyo yaragikoze, cyaragaragaye, ariko tumushyigikire. Ashobora kuza kukisobanura bigakunda, cyangwa se akisobanura nabi n'ubundi bigafata. Ariko ntimuze kwibagirwa ko ari umwe mu bahanzi baduha hit kandi bari gutrendinga. Ntuze gufata ibyamubayeho ngo bigire ibyishimo byawe. Ntuze kumera nka ba Jihadi, ba Gasuku, bose bafashwe. Sinze yari gusangira amafi n'abakobwa, yerekana ko ubwo yahageze itegeti we yariye. Jihad ari gukoresha ama live stream, iki n'iki, ngo iki n'iki, ngo iki n'iki. Jihad, ntabwo bizakubuza kuba umutinganyi. Njye nitwa Bolingo. Umuntu niba wumva koko nkubwiye ko uri umutinganyi utari uwa nyawe, uzampamagare, nzabivugaho. Kuba uri umutinganyi n'ijwi ryawe rirabigaragaza. Rero wibona abantu bifitiye ubuzima buzira umuze, abantu bafite amagara mazima, umuntu ukenera umwana akamurya, wize kumva ko wowe ari wowe ya mpano yari kuba yarariye, ntabwo iyo mpano yari kuza kureba wowe Jihad w'umutinganyi. Ciao.